Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza, nshuti bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, nk'uko duhora tubibifuriza, kandi muhahe muronke. Nk'uko rero mubimenyereye, nitwe kampani ya mbere hano mu Rwanda ibagezaho imitungo itimukanwa mu buryo bwizewe, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, ari nako kandi tubasha kumanaginga imitungo yanyu, tukabafasha kuyibyaza umusaruro mu byo twita property management. Si ibyo gusa kandi, kubera yuko tubasha no kububakira kandi neza ku giciro cyiza kitabahenze, kandi amazu meza rwose agezweho. Reka rero tukwibutse gukanda subscribe, kanda subscribe wowe utarabikora, kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nawe kandi wabikoze, wibuke gukora ku kazogera kandi no gukora share, kugira ngo inshuti n'abavandimwe tujye dukomeza kwibanira mu byiza by'imitungo itimukanwa. Nk'uko rero muri kubibona ku mashusho yanyu, turi kubereka inzu nziza cyane. Ni inzu nziza iri hano mu karere ka Bugesera, mu mujyi wa Nyamata. Iyi nzu ikaba ari inzu iri mu kibanza kinini cyane, kandi ari inzu yubatswe mu buryo bugezweho ndetse ikomeye, kubera ko yubakishijwe n'amatafari ahiye yose yose. Ari nako kandi iyi nzu iri mu kibanza kinini, kuko iri mu kibanza gifite ubuso bwa metero kare 900. Iyi nzu rero ikaba ifite ibyumba bine byiza binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette eshatu nazo ngari, ikagira salon, salle à manger binini cyane, ikagira igikoni cyo mu nzu ndetse gifite na stock. Ni inzu rero y'akataraboneka, niko navuga, muri uyu mujyi wa Nyamata, kuko ari inzu nziza ikomeye iri mu buso bunini bwa metero kare 900. Ibyo rero bikayihesha kugira jardin nini cyane, ari nako kandi igira na parking nini. Iyi nzu rero ikaba ishaka amafaranga mu by'ukuri makeya ugereranyije n'agaciro kayo, ndavuga n'amafaranga ayubatse, ndetse ukanagereranya n'ubuso bw'ikibanza irimo. Murumva yuko ari inzu iri mu bibanza bitatu byose. Urabona salon yayo ukuntu ari nini kandi ari nziza, ndetse na salle à manger na cuisine iri hariya mu kuboko kw'iburyo. Ni inzu rero nziza iri hafi kandi ya kaburimbo, ntabwo iri kure, iri hafi cyane ya kaburimbo. Iyi nzu ntabwo ikwiriye kugucika. Rero tukwibutse ko yari Nzuri muri kumwe. Turaje mu kanya tubabwire ibiciro, nyuma y'uko tubabwiye ko afite ibyumba bine binini, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger, cuisine na stock, ikagira kandi na parking na jardin bihagije. Reka tukwibutse rero, wowe ushaka kugura cyangwa kugurisha ndetse no gukodesha nta komisiyo utanze cyangwa se biguhendukiye, nta handi uragana website yacu ya www.nzuri.rw. Noneho niba ushaka kugurisha, urafata amafoto yawe y'inzu yawe, ukereye account kuri iyo website, uyashyireho, noneho uvuge na détails z'uko ingana, cyangwa ikibanza cyangwa isambu, noneho ushyireho nimero zawe za telefone, uvuge n'igiciro. Kugira ngo rero iyi nzu ibashe kujya kuri iyo website, biragusaba kwishyura amafaranga 20,000 yonyine. Niko kandi nawe ushaka kugura, ujyaho ukareba imitungo iriho kuri iyo website, ukabona amafoto, ukabona ibiciro, noneho aho icyo ubonye kikwenteresheje cyangwa se ukunze, ukandaho, hanyuma ukabona aho tugusaba kwishyura amafaranga 5000 gusa, ugahita ubona numéro de téléphone cyangwa se nimero ya telefone ya nyiri umutungo, ukamuhamagara, mukiyumvikanira, mugahura, mukagura nta yandi mafaranga, nta kindi kiguzi bigusabye, uretse wowe ugurisha amafaranga ya serivisi 20,000 gusa uba watanze, nawe ugura amafaranga 5000 gusa ya serivisi uba watanze. Deal ikarangira ku 25,000 gusa, mukagura cyangwa se mugakodesha nta yandi mafaranga ya komisiyo mutanze, amavizite n'ibindi n'ibihembo by'abakomisiyoneri. Yes, nimwitabire rero iyo website www.nzuri.rw, kugira ngo mujye mukora deal zanyu mu buryo bubahendukiye kandi buri smart. Iyi ni Nzuri Business Group Limited. Niko kandi tukubwira yuko iyi nzu iri mu kibanza gifite ubuso bwa metero kare 900 ku giciro cy'amafaranga miliyoni 70, miliyoni 70 kandi ziganirwaho, miliyoni 70 ziri négociable. Ni igiciro, ntabwo ari iteka. Miliyoni 70, iyi nzu ibasha kuba yaba iyawe. Inzu ifite ubusitani bwiza nk'ubu, inzu iri mu kibanza cyiza, inzu nziza, inzu kandi iri hafi ya kaburimbo. Izo nkingi mubona ku ruhande, nyirayo yateganyaga gukururaho akantu kageretse k'akabariko ushobora kujya wiyicariraho. cyangwa se ugashyiraho n'indi nzu hejuru, byose birashoboka. Ni inzu rero nziza kuri miliyoni 70 kandi ziganirwaho, ishobora kuba iyawe. Nako kandi tubararikira kugera muri Finest View Park hano ku Irebero, mukaruhuka, mwifatira kamwe. Ni mu byumba byiza cyane aho muba mwitegeye umujyi wa Kigali wose wose wose. Yes, wakunze iyi nzu rero cyangwa ushaka n'izindi serivisi zose za Nzuri, zaba kugura no kugurisha, zaba kububakira, zaba kumanaginga imiturirwa yanyu, ushobora kuduhamagara kuri nimero zacu 0788486797 cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, kuko ushobora kudusanga no ku zindi mbuga nkoranyambaga zose: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa X, hose hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Reka tukwibutse gukanda subscribe, ukomeze ukande subscribe wowe utarabikora, hanyuma rwose tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, ari nako kandi mukomeza gusura www.nzuri.rw, mukabona serivisi zo kugura no kugurisha no gukodesha nta komisiyo, nta kiguzi bibatwaye. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami. Iyi nzu nigucika umenye ngo urahombye. Ni Nyamata mu mujyi hafi ya kaburimbo. Ni karibu cyane, turabakunda. Kanda subscribe wowe utarabikora.